the beat. Booty on the beat. Kuvukana n'ingegera ngo niyaza ngimfashe hariya mu nzu imara iki? Mana yanjye. Ubundi ibi nibyo bavuze, injiji gusa, ingegera. Mwana ntabwo basi waje ukamfasha? Jya unacenga. Man, waje ukamfasha. Ibyo bintu urimo ko ntacyo byakugezaho, ngo uri mu gikombe cy'isi sha, man, nawe urananiye. Ngaho ndebera dore nk'ubu ngubu inkweto naguhaye ngo umfurire njyewe nigire mu kazi, dore n'ubu ntunazirangiza. Ubu koko ubu umaze iki? Ubundi umaze iki? Umaze iki aha ngaha? Wambwira ngo uri muntu ki utabasha gufura inkweto, uzi ukorope inzu, utegura ahantu neza, inzu ugira na kamwe? Icyo uba ushaka ni ukujya kwangatwa buri munsi: nkeneye inkweto, nkeneye, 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 nkeneye. Ukeneye, utabasha no gukora amasuku neza. Ese koko wagiye umana agahera ubu, nta n'isoni koko ufite? Man, wiriwe wabyutse ujya muri televiziyo, sinakuretse, simvuye mu masuku, simaje gukogeza inkweto, ubu ngubu uri kumbaza iki koko? Nawe urananiye, wagabanyije koko ubugoyi. Ariko ngabanya iki? Hari akazi ugira? Kuba nta kazi ngira se bishyiraho kuba wanota? Ariko man, muvandi, wandetse ko wandetse nkakora ibyo niyemeje. Aka gatoki undi ununga ni kubaca. Ni akazi ugira ukora? N'injye uhaha, n'injye ukenera, nimba hakeneye isabune n'injye wishyura inzu, ngo nirangiza ngo wejye ukora. Nimba twaravukanye, ntabwo ibi byumvikana. Ni akazi ugira? Ubu se n'abaturanyi ni uku nguku bafata abavandimwe bawe? Muvandi, wagira ko Ujya nta by'abaturanyi. Abaturanyi se, abaturanyi utangiye kuza mu by'abaturanyi? Hano turi baturanyi. Umuturanyi niwe ukugaburira, niwe ukugaburira. Utangiye kubyimba se? Ndeka amakorope nari. Koropa vuba uko kigenda. Njye ndavuze ngo ujye ukora aho hantu amasuku, yakore neza buri munsi. Mba nkeneye kuba ahantu hasa neza. Ni akazi ugira? Ntuhembwa, ntugira ute? Warangiza ngo uzajya ukenera ibikoresho. Ejo bundi uzigera uvuga ko ukeneye n'amafaranga yo kwiyogoshesha. Uwo musatsi nzawureka ukwerereho nimba utari kunyubaha. Amafaranga ndavunika mvunikira wowe. Kuvukana n'ingegera z'abavandimwe ni ukuboko umuntu agira n'isoni. Kibyukiye muri televiziyo, aho kugira ngo gikore isuku kiraje kiranoteje, ingegera gusa. Naragowe, naragowe, naragowe. Mbona naragowe. Nta kindi gukora. Ngaho ndebe, ibi bibasibije bite? Ibi basibije bite ko ubu aha hantu hakoro? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Nawe aya meza nuko bayatera, aya meza nuko bayatera. Iyi televiziyo, iyi niyo filime narebaga, iyi niyo filime narebaga. Ubundi uri gucokoza, ucokoza iki? Ubu uri gucokoza, ucokoza iki? Va hano usobanure ibi ngibi ni ibiki uri gukora hano. Njyewe niba nsize televiziyo yanjye imeze neza, ibi ngibi ni ibiki utangiye kugira? Ni ibiki? Ni ibiki uba uri kugenda umbangamira? Kandi uba utangiye nzanakwirukana uva aha ngaha. Umukozi agushyingura usanga nyoko mu cyaro, ugomba gusanga nyoko mu cyaro. Ibi ngibi se ni ibiki? Va hano! Ariko ntabwo uri kumva? Kuki usigaye usuzugura? Ndavuga ngo va hano umbwire, iyi ni isuku yikoza aha ngaha? Ni iyihe suku ukoza? Hakaba hasa gutya. Vayo. Naje. Ubu ugiye kumbwira iki noneho? Maje gukora isuku, ibintu byose maje kubishyira ku murongo. Ubu ugiye kumbwira? Hanyuma ibi ngibi byo ni ibiki? Ako muvandi, washyize hamwe tugafatanya tugakora isuku. Njyewe nsanzwe nkorana isuku nawe, ku buryo uza ugakora ibintu nk'ibi ngibi bisa gutya? Nsanzwe nkorana isuku nawe. Ndakubwiye ngo nureba nabi ngenda kwirukana. Si ntubibona ibintu biri gukora? Iriya ni ibiki ushyize muri televiziyo? Ibiriya ni ibiki? Se biriya si wowe ubyishyiriyemo? Wajya ureka kumbura. OK, ntari reka dukorane isuku. Ariko nsanzwe nkorana nawe isuku kwande, njye nkorana isuku nawe. Reka tubyihorere. Ndavuze ngo wanunurira ayo maso ameze gutyo, utangira ibyo kuza uwibyimba, hakorope vuba. Njye hari aho utuntu ngiye guhaha hano hepfo, nimva kuduhaha ngasanga ahantu hadasa neza, ako gasura kawe kameze nk'akapo ndagapondamisha. Urumva, nta bintu byo kwiguza umbwira hano. Njyewe maze no kuguhaga. Vuba, tangira ukorope vuba nyiri ahangaha ndeba. Gira vuba. Kanze ariko nkwereke, kanze mbyikemurire ibibazo byose, kanze nkwereke.